yakigize kusaba kuvuga ndavuga ntabwo ashaka kuvuga kubera ibintu bidahoze mvuga situation nari ndimo hanyuma umwana wanjye bagize ingaruka kubera ikijyanye n'umuhamagaro kubera ikibazo yahuye nabyo yaje kugira depression kubera icyo kibazo ati yakiriye n'ibindi kumva ntashaka kuvuga ibyo bibazo byo bukene byagize ingaruka kuri iyo cyane cyane kuba ata equilibre amara yagiye rw'inkwavu avurizwa rw'inkwavu ava rw'inkwavu tujya imbera turajya turagaruka none kugeza igihe navuga ngo maze nk'imyaka ibiri yose baganga bareba bagasanga nta kibazo afite ahuze niho yansubizaga imana ndagenda noneho naciye mu by'ukuri mu buzima bungoye nsha muri iryo shyamba ngenda nihisha ndagenda ngeze aho ngaho nk'imana yampamagariraga n'ubundi nari narataye aho ngaho niho mvuga ngo nabaye mu ishyamba iminsi irindwi nywa amazi igishanga nkunzwe n'imisagara nkunzwe ibintu byo mu ishyamba byose byabyemeza aho ngaho noneho ngeze muri iryo aho ngaho aho nayoboraga urumva ko imana yanshubije ahandi ho nari nataye n'ubundi amaze kumva yuko ari umuntu ukomeye aravuga ngo ngiye i Babiloni nibakiye urugo wanjye wo kumvisha icyubahiro imana ngirababara iravuga ngo none ubwo wishyize hejuru uzagenda nawe ujye mu ishyamba ujye kurishanya n'inyamaswa umareyo igihe kirekire ibihe birindwi nanjye rero nabaye nka Nebukadineza ibi ngibi ndabivuganye nk'uwasoma bibiliya biri muri Daniyeli ibice bine mirongo cumi na gatandatu kugeza ku 24 reka dutangire tubahereza ikaze mwebwe mukurikiye Kwizera Yesu TV ni kwa kundi tumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana reka rero tumusuhuze tumuhereze ikaze mwiriwe neza kandi muraho murakomeye murakoze Imana ihe umugisha abongeye gutambutsa ubuhamya bwanjye bw'amateka yanjye imibereho yanjye n'umuhamagaro wanjye n'ibyiza nabonye muri muhamagaro cyangwa ibibazo nahuye nabyo aribyo byatumye kenshi ntakunze kwinjiramo cyane yabindaza ko umugabo kandi akagiye kuza ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batandatu yego mukaba mwitwa nitwa Pastor Bernard abanyaburitoro rya Assemblée de Dieu murakomeye Pastor turakomeye wawe ni ikaze cyane turabishimiye ndabishimiye nanjye nishimiye kuba ndi ahangaha nkanditse ijambo ry'imana ntanga ubuhamya bw'amateka yanjye n'ukuntu imana yagiye nkoresha mu buryo butandukanye yego baravuga ngo iyo imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye irabanza ikamunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi Pastor Deo ni muntu ki yabayeho gute umuhamagaro we ni uwuhe uratangira usangiza abadukurikiye ibijyanye n'ubuhamya bwawe icyambe ndabanza gushimira imana yangize umukozi wayo kuko nibyo igiciro cyane kuba ndi umukozi w'imana kuko sike satani yashakaga yashaka kugira ngo nzabe mugirwa nza umukozi w'ibigirwamana rero ibibazo byose nahura murimo w'imana ndabyihanganira n'iby'agaciro kuruta ukuntu akaba ndimo gukorera satani satani yanteguraga kugira ngo nzabe umukozi we ariko ntabwo nabaye we uyu munsi ni umukozi w'imana rero mbere yo kuvuga kwinjira mu muhamagaro ubu ngubu ndavuga ngo unezerewemo ariko haryo ntigize kunezerwa kuba mu muhamagaro ntawe ushakaga kubera impamvu zigiye zitandukanye aribyo ziyo kuvuga mu kanya njyewe mu mateka yanjye navutse mbona ndi kumwe na mama data ntabwo muzi yapfuye ndi umwana mutoya cyane ngo yapfuye ngeze mu myaka umunani aho ngaho icyenda nibwo yapfuye hanyuma icyo gihe nari mu masare ndi umwana mutoya cyane mama aturaye mu buryo bugoye ndi kumwe na mukuru wanjye na murumuna wanjye turi abantu bane iwacu hanyuma aza kudutwara tujyana kwa sogokuru atujyanye kwa sogokuru nta gaciro twahageze cyane burya agaciro umuntu akagira kubera yuko afite ahantu aturuka ahishwe agaciro n'umuryango akomotsemo kuba rero n'abagiye kwa sogokuru najye kuba umuretwa ndavunika ndahaba mbaho mu buryo bugoye ndi kumwe na mama hanyuma muri ibyo bihe ngira ngo ubuhamya bwa kabiri nzavuga ko nari no gutozwa kuzakora ibigirwamana n'ibindi byose cyane cyane kuko kwa sogokuru aho ngaho ntihasanze bakora izindi mana zitari imana nyamana
ariko ahungaho ho no muri rugo n'ihuye n'ubwo twa bukome hari nka hari bintu byinshi nakoraga ariko ikintu kinezeza cyane nuko mama yaje kwakira Yesu Kristo nk'umukiza we arakizwa cyaje cyazamuye bivuga ngo ni mu ngoma bagenda bakurikiye imyenda bakurikiye ibintu byifashanyo ariko mama aza gufatirwamo arakizwa abandi bagenda basubira inyuma none hagiye amaze gukizwa none hagiye mukurikira ndo umwana mutoya ajya mu rusengero kabuga mu rusengero ni byiza nyuma nibwo naje kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye ariko cyane cyane bitewe na mama mama wakundaga Imana mama wakizwaga yari yaranze gukora iby'iwacu bakora gukora sogokuru ibigirwa mama bakoraga n'indi arabyanga maze kubyanga navuga nti byo rwose ibyo mama akurikira ni byiza reka nkurikire inzira nkurikiriza yagakiza ndakizwa mama yakundaga abakozi b'Imana yarabitangiraga yari gukora mwiza yatangaga ya 18 akabikora mu buryo bwiza kandi agasengesha isengesho rikomeye akagira ngo abana banjye bazabakozi bawe ntekereza ko icyo kintu cyo cyamfashe cyane kuruta uko mugiye nije mu rumwe w'Imana kuko igihe cyose ngo abana banjye bazabakozi Imana abana banjye bazabakozi Imana mu rugo buryo noneho yagenda kwa kimwe Yesu Kristo umwami n'umukiza wanjye hari 1982 yego nibwo nakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza wanjye cyo gihe nawe ndangije P6 nibwo nawe ndangije amashuri abanza cyo gihe numva kwa kiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza wanjye biranejeje muri cyo gihe nakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza wanjye ntabwo byari bifite agaciro kuko icyo gihe hakizwaga abadamu hagakizwa abana hagakizwa abantu batize hagakizwa abantu badasobanutse hirizwa muri za karitsiye muri icyo gihe ntabwo agakiza kari gafite agaciro nka kuri munsi umuntu yakizwa uyu munsi agirwa icyizere ahabwa agaciro ariko icyo gihe nta gaciro baba gufite barakwirukanaga muri famiye wabagore umukobwa bakaguca ukajya kwa pasiteri wabagore umudamu bakakwirukana ukajya kwa pasiteri ugasanga bavuga ngo genda ube umudamu wa pasiteri nubwo buryo nanjye nakijijwe maze gukizwa izari inshuti zanjye zitangira kumvaho bakajya bambwira bati subira mu byo twakoraga kera tuguhe inka tuguhe amafaranga ndabyanga kuko nabonaga ikintu kitwa gukiza igiswa ari ikintu cyiza bitanga amahoro bitanga umunezero cyane cyane mbibonera kuri mama wari warakijijwe yego naho muri icyo gihe rero nkunze Imana cyane ntangira kubwiriza nitwa pasiteri nkiri mutoya nkajya mbwiriza abakomeye n'aboroheje singira ubwoba nuzuye imbaraga z'umwuka wera hanyuma nkajya nitanga nkakora umurimo w'Imana uko nagendaga nitanga nkora umurimo w'Imana ntanga ibya cumi ntanga amaturo nitangira umurimo w'Imana cyane nkurikira ikintu kitwa gusenga abapasiteri barankunze none icyo gihe baza kumbwira ngo njye mu murimo w'Imana n'Imana rero nivaga ntashaka kuwinjiramo kubera ko nabonaga abapasiteri kenshi ari abakene nkabona abapasiteri barasa nabi nkabona abapasiteri basa ingo zabo nkabona ingo zabo zitameze neza noneho nkakora n'ishyaka rivuga ngo ndashaka kuzaba umuntu ukomeye kuko ntawe uzagira umuntu ukomeye keretse njyewe ku giti cyanjye simfite data simfite mwari muzamfasha simfite abandi bazabifashamo nkumva ko njyewe nzakora ikintu kitwa ubucuruzi nkiteza imbere kandi koko nakuze ndi umucuruzi ndi mu primary najyaga nirihira amashuri n'ibindi nkura twa dufaranga nakoraga mu bwa bucuruzi bwanjye kuko sogokuru basha kugira ngo ndagire inka ndo muri ubwo buzima bwo kwikambwa ati se ko twebwe tutize wowe ntiwaragira inka ejo zikazakubeshaho kuko zatubeshejeho ariko nkumva future yanjye izaba mbi nkavuga ngo ngomba kwiga ngo ndagukora ibikorwa byo ari byose kugira ngo zateze imbere nibyo kunabaho bivuze ngo kombe icyo gihe ntarinjira mu kijyanye n'umuhamagaro hari aho kuba ko nari mpfubyi hari aho nananirwaga no gukina n'abandi bantu kubera yuko navuga ndamuka nkinye nkajya mu bandi bana ndaza guha n'ikibazo imyambaro nimara kwandura ntabwo nzabona agasabo nakishakagaho iniforume nazishakagaho kugira ngo ndebe ko naziga amashuri nkarangiza ni muri ubwo buryo rero reka nijira mu muhamagaro rero ntateze cyane kuko niyo nshaka kuvugaho icyo gihe naje gukunda Imana nkunze kuyikorera abashumba banjye bambwira ikize kujya gukora umurimo w'Imana ariko icyo gihe nari umucuruzi nacuruzaga inka nacuruzaga ibintu bigiye bitandukanye byose ngira amafaranga atari makeya nk'umwana numvaga amafaranga mfite atari menshi cyane mukuru wanjye nawe ari umucuruzi numvaga nzaba mu buryo bw'ubucuruzi nkumva nziteza imbere kubera ko ntari mfite umuntu wo kumfasha no kuza nteza imbere bakundaga gushaka ngo turagire inka tube abagaragu b'uwo muryango hanyuma rero nza guhamagarwa nkijyana mu murimo w'Imana apasiteri wambwira ati rero hari ahantu twakiriye umurimo w'Imana turashaka uzajya kuba umushumba hariya ndavuga ngo se nzajya kuba nk'umushumba hariya ahantu njye kuhakora umurimo w'Imana ko ari jyewe wigira jyewe na mama n'abakuru banjye n'abandi nzabaho mu buryo buzima bashumba bambwira bati noneho gukora umurimo w'Imana Imana izagutunga Imana izakubeshaho ndangije
harimo gutinya Imana ntago navuga ngo bimeze nk'iki gihe ngo umuntu ashobora gukora icyaha akajya ku ruhindi agakora andi n'indi ariko icyo gihe abantu batinyaga Imana bakumva ko umuntu akoze icyaha yapfa bakumva yuko amusa akoze icyaha cyangwa se atumviye umuhamagara ahita apfa nagiye niko nabyumvaga ndabona none muri business yanjye ntago izatera imbere kuko Imana izaba itashyigikiye icyaka inzansuzuguye abakozi b'Imana icyo gihe twubaga abakozi b'Imana icyo gihe twagendaga n'izo nzira ni muri ubwo buryo rero nemeye guhagarika business yanjye mfata capital nari mfite nyigura n'inka ndagiye ndavuga reka nshyire hariya igihe nikigera nzasubira mu bucuruzi bwanjye noneho barambwira bati rero uzakora umurimo w'Imana mu gihe kitari kirekire hanyuma tuzabona undi muntu umushumba uzagusimbura wowe uzigira muri gahunda zawe wari ufite ariko navuga ngo yari amahoro y'abashumba bakoreshaga kugira ngo ninjire muri uwo murimo kuko namaze kwinjira muri uwo murimo ndafatwa birangora cyane noneho mfata amafaranga na buri nka namaze kwigura inka nijira muri uwo murimo w'Imana ndagenda dutangira umurimo w'Imana hari abantu kugira ngo bageze kuri batatu turatangirana itereza kugira abantu benshi bagera mu bantu ijana na mirongo itanu mu myaka ibiri n'ifite abantu bageze ku ijana na mirongo itanu aho nakoraga rero haramvunaga cyane kuva iwacu kujya aho nakoraga umurimo w'Imana hari ibirometero bigeze kuri mirongo itanu Yesu Kristo nagendaga n'amaguru kubera umuhamagaro w'Imana nari mfite kubera urukundo nari nkuzi Imana kubera ko nari nkuzi imbaraga z'umwuka wera numvaga ibyo bintu atari imvune numvaga mbikora mbikuze ariko nzi ko hari ingaruka muri uwo murimo ndabikora koko urumva mu myaka ibiri kuba ufite abantu ijana na mirongo itanu cyari ikintu cyari gikomeye hari abantu barabasinzi bari abantu baraguzaga hari abantu harabajura icyo gihe ahantu hose abo bantu barakizwa nta toro ryari rihari na rimwe ry'umwuka wera cyangwa ryabikijijwe ariko icyo gihe abantu barakijijwe bahindukirira Imana n'icyo gihe najyaga nkuka saa kumi zuzuye nkajya muri uwo murimo nkajya nk'isaa mbiri z'ijoro nibwo nabaga ngeze muri uwo murimo igihe cyarageze rero njya gukambika aho hantu ndahaba kujya nkuri umurimo w'Imana aho nari ncumbitse nemera gukama inka zabo nkemera kuragira inka zabo ba bantu nabagiranye nabo nashokanye nabo nkababwiriza ubutumwa bwiza mbaho muri ubwo buzima igihe kiragera muri umurimo w'Imana wumva hagiye nihura n'ibindi bibazo bigiye bikomeye kwa sogokuru sinjya guhabwa agaciro kubera yuko barambwiraga bati se kuko uragiraga inka ukaba wagiye mu by'abasazi bafitaga mu by'abasazi bya mungu niwe wambaga gukizwa ukaba wagiye mu by'abasazi muzavuga ngo rero ntacyo nzakumarira muri izi nka ntacyo nzakumara muri mutungo navuga rero imana nakurikiye imana na ndimo gukorera izantunga izambeshaho ni muri ubwo buryo ndayikorera nacaga ahantu habingira ngo bagatanze niba barahazi nacaga ahantu mu mazi nacaga ahantu mu misozi mbaho muri ubwo buzima noneho nza ikibazo naje guhura nacyo ni ikihe rero ikibazo naje guhura nacyo aho naje kuba mu ishyamba iminsi irindwi mbana n'inyamaswa iminsi irindwi wayimaze mu ishyamba ubana n'inyamaswa iminsi irindwi mbana n'inyamaswa nyungwa n'amazi y'igishanga nyungwa n'ibiti by'ishyamba ari bwo buzima bwo narindi mukora ko nabanze ko byagenze gute kugira ngo mugire byagenze rero ni ubuze ishyamba yego iyo cyarageze ntekereza gushaka icyo gihe rero ntabwo nari mu nshingano aho nabaga muri famiye bari bantunze iwacu nta kibazo cyagiye nakubwiye ko hari amatungo hari n'ibindi nta kibazo cyo nari mfite noneho sogokuru yageze aho ngaho arambwira ati mwana wanjye ndakuze ndashaje shaka kugira ngo azagukorere noneho nanjye numva ari byo kuko mwarimu yaravugaga ati nta mugabane mufite aho ngaho igihe kizagera imitungo yose nzayitwara nta na kimwe muzafata noneho icyo gihe nanjye numva umutima wanjye ariko mbitekereza noneho sogokuru amaze kuyimbwira bijya mu matwi kuko iyo umwana w'imfubyi burya yumva cyane ndagiye ndabyumva aravuga reka kumushakira ateka none icyo gihe ndarambagiza icyenda ngira ngo nariye nibwo natangiye kurambagiza icyenda na kabiri nkora mariyaje maze gukora mariyaje rero yumva inshingano zambanye nyinshi birangora bimaze kungora mbwira imana rero mbwira imana rero mana ndagusaba kugira ngo nkure muri uyu murimo uve mu muhamagaro kubera ko icyo gihe madamu amaze kugera aho ngaho ubuzima bwarakomeye icyo kurya kibiye kiba kiragoye ubuzima bwa pasiteri buba bumeze ukuntu buba bumeze navuga ngo muri iki gihe bwo ntabwo bimeze nka kera muri iki gihe abashumba benshi bameze neza bafite amamodoka bafite ibiki bateye imbere bitewe n'aho barimo kuyobora uko biba bimeze ariko icyo gihe twayobora mu giturage ubuzima bwari bukomeye cyane ku buryo utifuzaga kuba umushumba usibye icyubahiro cyo kwitwa umushumba ariko agaciro k'umushumba ntakabaga gahari noneho rero icyo gihe nibwo maze gushaka ubuzima bw'umuntu
mbira madamu rero nagiye muri ishingano ariko nzijya muvuganye n'abashumba yuko gihe kizagira bakashyira undi muntu akayobora yewe nkigira muri gahunda zanjye arambwira ati none niba bavuganye n'imanage ndasenga isabe nikwemereza ikora icyo gihe ndasenga nisaba imana ndangije ndagiye nabwira abashumba banjye nabwiye abashumba narabubashye naragiye narakoze imirimo yagaragaye dore aho umurimo ugeze icyo gihe hari haragiyeho ishuri rya Bibiliya rumva ko haramaze gutera imbere abashumba banjye bageze aho ngo bashyiraho ishuri rya Bibiliya kubera ko haramaze gutera imbere none icyo gihe rero nibwo mbwiye abashumba banjye ntibabyemeye neza kuko batafite umuntu wo kubishyira ariko ndababwira ngo naratoje mfite abantu bashobora kuba basigara kuri uwo murimo bitewe n'uko nasanze bw'Imana Imana igeze arabinyemerera n'abashumba banjye barabinyemerera ariko si Imana yari inyemereye ni gihe byari mu bushake bwanjye hari icyo usenga isengesho Imana igasa nk'ibyemeye ariko bigasa nk'arimo kugushuka kugushyeshyenga ikagushyeshyenga kugushyeshyenga ariko ukazahura n'ingaruka ziri imbere none icyo gihe isengesho ryanjye reka mvuge ngo ritari rinezeje Imana Imana yari yaryemeye imaze kuryemera n'abashumba bararyemera uwo murimo urahagarara umva no muri uwo murimo maze gusa muri uwo murimo musubira iwacu ndagenda muri umurimo w'Imana ndaganduka ndagenda nitaga umurimo w'Imana ntega ibya cumi ntanga amaturo ndaganduka mbikora mu buryo bwiza ariko si byo byari binejeje Imana kuko hari icyo Imana yari ishyize mu mutima wanjye hari icyo Imana yari yaramfatiye hari icyo Imana yarampaye agakiza mu kugira ngo azamamaze inkuru yayo ubwami bw'Imana noneho icyo gihe natangiye business nabonye umuntu w'umucuruzi ntangira business iyo business nari mfite umuntu wacuruzaga inka zitwaraga Uganda noneho ndagenda mvuga ngo se kuko ugiye gukina icyo ubucuruzi ubanza gushaka amakuru ndashaka ahantu uzatwara ubwo bucuruzi n'ibindi kapita uko yabingana kose ufite umuntu guha amakuru ugahitinga gukora igikorwa runaka birakoroheye arambwira ati noneho nta kibazo kapita uko yabingana kose nzagushyigikira nzagufasha bo dutangira turatangirana tukajya ducuruza inka tuzivana ahantu hitwa Ikarago tuzitwara ahantu hitwa Uganda tukazigura noneho tukazitwara tukazipakira za rore tukajyana ahantu hitwa Nyakivara twazambukaga Kagera tukazitwara ahantu hitwa Nyakivara zikambuka zikajya ahantu hitwa Mukono noneho mbikora igihe cy'umwaka umwe rero reka mvuge ngo uko byamara kose bikora Imana iraguhemba kandi ikaguhemba neza mu by'ukuri ya myaka namaze uko ari ibiri ntabwo yabaye impfa gusa Imana yankuriye inshuro nyinshi inkuru zigeze ku nk'eshanu mu mwaka umwe mu mwaka wa kabiri nanone nakozemo nari maze kubona kapita y'inka icumi nanone urumva ko nari maze kugera kure maze kubona amafaranga menshi maze kuryoherwa maze gutera imbere numva ari byiza ntanga ibya cumi ntanga amato ntanga iki noneho rero naje guhinduka kuba Yona kubera kutemera ubushake bw'Imana ndavuga ngo ndashaka kuzabaho neza iki kintu umukozi w'Imana ashaka kukivuga kugeza n'iminsi n'iminsi yashize yose nakomeje kugenda ndwana intambara kuko numvaga ntashaka kuvugira Imana numvaga ntashaka kuba umukozi w'Imana numvaga ntashaka ubukene numvaga ntashaka kuba inyuma y'abandi najyaga mvugira ivuga ngo umuntu ukuri umukene niwe ubyitera kuko ibikene bwa mbere ni mu bitekerezo numva ibitekerezo ndabifite numva ishyaka ndabifite kandi numva gukora mbifite mu by'ukuri ikintu cyitwa gucuruza ni ikimeze cyane ariko kubera yuko Imana rya shyaka nari mfite yabonaga nzakora umuntu by'ubucuruzi yararihinduye irivujemo kuba umukozi w'Imana rero bigatuma umuntu udafite ishyaka ryo gukora ibyo yakora n'ibyo ari gukora Dawidi yari ameze yaragiraga intama yagiraga ate aravuga ati ishyaka ryo afite ryo kuragira intama n'ibindi n'ubundi yahinduka kuba umukozi wanjye icyo gihe rero Imana yanejejwe nuko nkomeza iriya business icyo gihe muri bwa bucuruzi bwanjye naje guhinduka kuba Yona mu bandi naje kubateza umuraba icyo gihe bampaye amafaranga ndagenda ngura inka nari mfite inka zigeze ku nka 30 izo nka nibyo bari zishoreye bagenzi banjye bari bagiye noneho barantanga ndongoza nkunda zitwara ngeze ahantu nza kuharara kuko twagendaga ducumbika noneho ahantu rero nari naraye mu gitondo cya kare ikimasa nari mfite baza gusanga inka muri izo ngizo ikimasa cyari gihari basanga gifite ikintu cy'urufuzi kubera ko cyari cyananiwe cyari cyari kimeze neza niba ari kwisha cyangwa kimeze gute simbizi icyo kimasa rero cyari gifite urufuzi nyir'inka aravuga ati yewe ati inka bazanye ngaha zifite uburenge
none waje kumubiriho waje kunyicinga arambye ati rero kuko uyizanye ukabuye shuti garukira hanga nuko meze ndemwe nzina abari imbere baragutera macumi barakwica aborozi niba bona iki kimese kirwaye fata izinka wende bizisubizeho izindi zari zirwaye izange ndakwihangane ntacyo ndi gutwara kuko ndemuvanenye ariko noneho zisubizeho izindi zirwaye Chibala ngombwa ndavuga ndamuka nkumeje imbere uyu muharaza kuvumenyereza ndavuga rero kafata za nkano ndizisubize inyuma za nkanda zifata zisubize inyuma njye kuri kusubira inyuma kwange kwarangoye kuko sayize ke kimese kirwaye cyo gihe noneho naraziyongeye nkajya nzicisha mu ishyamba kuko ari bambonye zitwara bari mu mbazo kuko tuzigaruye cyo gihe nacaga mu ishyamba ngenda nihisha noneho biza kugeza igihe njyaho kandi dutuye iwacu mu rugo rwanjye ngira madame w'ikibazo cyangwa kimaze gutya na gutya none zivuye kuzisubiza aho zirwaye nanone urugendo ati nta kibazo ndakomeza ndagenda njye hanyuma zacu zabaga hano bitwa kabiri mu mashyamba ntekereza ko nzazitwara mu mashyamba nkabiho njya kuzihisha noneho zijyanye ngaho aho bene data twari turi kumwe cyangwa se muri zo nka zacu barangiye bati mvana ahangaha izi nka zirwaye niba bakwirukanye natwe turakwirukanye mva ahangaha numva icyo kubera ko nari mfite umuhanda numva ko nagendaga mbere ibibazo ahantu hose ntimugendagenda ntariyona ndagiye noneho natekereza ko nzazishyira ahantu hari hitaga mu izinga bakajya bangemura ayo mata nkavuga ntirenda abo ngabo kuko ari abavandimwe tuvindimwe ari inshuti zanjye bazakomeza kungemura ayo mata imana yagukwiha amaboko nta n'umuntu wakugira imbabazi ndagiye barambwira bati zivana ahangaha mu izina ntabwo tuzemera ko uzishyiraho genda uzitware mu ishyamba niyo imana yashaka kusubiza ahandi nahunze muri rya shyamba n'abagana cyangwa mu handi nari narahamagariye niho imana yashaka kugira ngo nongere nsubire hehe muri rya shyamba aho hantu nari no gukora umurimo w'imana aho nari nahunze niho yansubizaga imana ndagenda noneho naciye mu by'ukuri mu buzima bungoye nsha muri iryo shyamba ngenda nihisha ndagenda ngeze aho ngaho nk'imana yampamagariraga n'ubundi nari narataye aho ngaho ntavuga ngo nabaye mu ishyamba iminsi irindwi nywa amazi igishanga nkunzwe n'imisagara nkunzwe ibintu byo mu ishyamba byose byabinuza aho ngaho noneho ngeze muri iryo aho ngaho aho nayoboraga urumva ko imana yanshubije ahandi nari nataye n'ubundi kuko nari natekereje ndavuga noneho izi nkoni zitwara hari ahantu hitwaga cyampesha mu mashyamba niho hari harwaje noneho ndagenda ngera ahantu nko muri famiye namubwira rero n'umuvandimwe nagize ikibazo inka zanjye bavuze ko zirwaye none kandi ntabwo nemera ko izi nka zirwaye ngiye zizanye aha ngaha kugira ngo zihishe niba ari iminsi itatu ndebe ko izi nka zishobora kuba zirwaye iyo urwaye uburengero umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu igaragaza ibimenyetso noneho ntihagara ndavuga rero izi nka zishobora kuba zitarwaye reka zitware ngerageze iminsi itatu nyuma y'iminsi itatu noneho nisanga zitarwaye nongere ziyobore nkomeze urugendo rwo aho ndimo nacuruzaga noneho ndagiye ndayitekereza maze kuyitekereza aho ngatire n'igenzi ati nanjye nta bushuti bwanjye nawe nubwo tuvuga nubwo waba umushumba wanjye nubwo wanyoboye ntabwo nemera ko uzishyira aho ngaha genda uzijye mu ishyamba ahantu hitwaga bwa muganwa mu ishyamba abantu benshi barahazi ugende ariho uzijyana ugende uzihishayo nyuma y'iminsi itatu uzigerageze niba usanga zitarwaye rwose zongera usubire mu bundi buzima cyangwa se nanjye nzaza ngufashe amanota nawe maze kuba ndangije ndagiye muri iryo shyamba nahahuriye n'akaga gakomeye nabaye nka Nebukadneza Nebukadneza abantu bagera si mu bibiliya bakumva ko ari amateka Nebukadneza amaze kumva yuko ari umuntu ukomeye aravuga ngo ngiye i Babiloni nibakiye urugo wanjye ukumvisha icyubahiro imana ngira we baravuga ngo none ubwo wishyize hejuru uzagenda nawe ujye mu ishyamba ujye kurishanya n'inyamaswa umareyo igihe kirekire ibihe birindwi nanjye rero nabaye nka Nebukadneza ibi ngibi ndabivuganye nk'abasoma bibiliya biri muri daniyeli ibice bine mirongo cumi na gatandatu kugeza ku makumyabiri na kane aho Nebukadneza yishyize hejuru imana imwereka inzozi ukuntu azabaho n'ibindi ubuzima azabaho n'ibindi hanyuma daniyeli mirongo ibice bine uhera ku mirongo itatu na rimwe kugeza ku mirongo itatu na kane ngo none harajyayo ngo agarura akenge none ngo imana imusubiza mu buzima busanzwe ingoma ye irayimika imuteza imbere ni amagambo meza cyane aho rero niho nari ndi muri iryo shyamba
icyongereye ngo muvandimwe navuga ngo umunsi wa mbere gusa niwe yampaye amata iyindi minsi yose nari nkunzwe n'amazi nari nkunzwe n'imisagara nari nkunzwe n'imiyonza nari nkunzwe n'ibyose byo mu ishyamba urabona wararishije nanjye narishije kuko ndabikaga narishije ndahore nari ndi navuga ngo nabaye nkabwambuka neza kuko imisatsi yari imeze kumara iminsi irindwi tuhagira ku minsi irindwi utarya ku minsi irindwi udahindura umwambaro kumara iminsi irindwi imisatsi yari yarahindutse noneho mba muri iryo shyamba mba muri ubwo buzima nari mfite ubwoba icya mbere natekerezaga nkavuga ngo abantu bazambona ni mu ishyamba bazanyica nyirizina icya kabiri ni mu ishyamba indamuka abajura baje nabo bazazitwara hanyuma ntabwo nashatse kuzitwara hakurya inka zari zirwaye kuko ntabwo narize kuko inka zari zirwaye kuko ntabwo zari zirwaye ntabwo cyari ikigeragezo cy'imana cyari igipimo cy'imana kubera yuko nari naranze umuhamagaro navuze yuko imana yanshubije nta handi nayo baragakera nayo narahunze niho nasubiye mba muri iryo shyamba noneho ku munsi ngira ngo ugeze ku munsi wa gatanu nibwo bagenzi banjye babuze irengero ryanjye baza banshakisha baje banshakisha bageze ahantu mu nka zacu barabarangira avuga ati ibi byose pasita dore nta handi yagiye ashobora kuba yagiye ahantu hitwa rutobotobo aho yayoboraga itorero kera akaba aho yagiye kwihisha cyangwa ajyanye zanga cyangwa zijyanye cyanesha aho inka zari zirwaye noneho kubw'amahirwe cyangwa se kubw'umugambi w'imana ba bantu baza baje kunshaka baje kunshaka bagera ha handi muri ako gace aho inka zari ziri barabaza batari ko nta muntu waba waraje akaba yarazanye inka muri aka gace batari ko twumvise yuko abashumba batubwiye yuko hari umuntu uragiye inka muri ziriya shyamba ahantu hitwa Rwamuganwa aho ari gushaka kuko yaba ari we noneho icyo gihe baza banshaka wari umunsi wa gatandatu wa mugabo yaraza aho ndaho nari nihisha yari yanze kunshumbikira nkuko nabuze mbababwira aho nari ndimo kubashya mbaho yandangiye noneho araza aranyungura ngo ati noneho ba bantu mwari mufatanyije inka baje kugushaka ntiwihishe ngo ujye kure ujye hafi kuko baraza baje kugushaka noneho hari bagusubize mu buzima noneho za nka koko ndeka kujya nzihisha ndangiye nzishyira ku muhanda baraza wari umunsi wa karindwi baraza barahasanga basanga ndagiye aho ngaho ku muhanda babaza ibibazo byinshi icyo gihe noneho za nka basanga zidatwaye uburenge barambaza bati se niki gituma wishanga ndavuga nihisha aha ngaha ya minsi yose kuko buri irindwi kubera ko bavuga nk'inka zirwaye uburenge impamvu yabaye n'iyi ariko narazigerageje mara iminsi itatu usanga zitarwaye ndavuga ariho iminsi itatu ntiyagije reka nongereho n'iyindi minsi ndebe ko zaba ari nzima icyo gihe noneho nibwo bamfashe basubiza mu buzima busanzwe icyo gihe nibwo nemeye noneho aho ngaho narindi yasubiye inyuma gatoya nahize umuhigo yego nicyo nanjye kubaza nanjye ati nahize umuhigo ukomeye ndavuga ngo mana rero ntabwo nitaye ku buzima bwo kwipfubya sinitaye noneho ku ubukene bw'abashumba nemeye yuko niramukuvuga muri ubu buzima ukansubiza mu buzima busanzwe ukansubiza muri famiye yanjye ukankuza na madamu wanjye navuze twari tumaze njyanwa nk'umwaka tumaze gushaka n'ubwo twari tukira abajeni mariye icyo gihe navuga ngo mani nsubize muri ubu buzima za mukozi wawe icyo gihe rero impande yabo ihindura nibwo baje basanga aho ngaho inka barazikubita barazitwara nanjye baranjyana bamaze kujyana na none njya guhura n'ikindi kibazo bagenzi banjye twari turi kumwe nabwo ko bamaze kugira mu nka cumi mu gihe bari bahaye amafaranga yo kujya kugura inka mugenzi wanjye arampinduka arambwira ati noneho muri izi nka ndabona inka zaraharose inka zarabaye nabi inka zarashonje inka zarasubiye inyuma inka imaze iminsi itatu itarisha itagira gute iri ku rugendo itakaza ibiro byinshi maze gutakaza ibiro byinshi rero arambwira ati noneho muri izi nka ndakubita inka zo nshaka aragenda afata inka zo ashaka niba mfite inka zigeze kuri nka cumi afata inka indwi zose arazitwara asigara nk'eshatu kugira ngo imana ashaka kugira ngo isubize mu bukene kugira ngo nawe nzayikorere ntafite inyungu n'ifaranga icyo gihe noneho akubise inka zarazitwaye mfata za nka zanjye eshatu ndabuze nkomezanya aho ngaho rero ntiharwara indwara y'umwijima ndwara indwara y'umwijima kubera ko naryaga ibyo kurya bitari byiza ni nk'aho ariya mazi atari meza nagize efekiti mu mwijima icyo gihe ndarwara mara hafi ngira ngo nk'amazi ageze kuri atanu ndwara iyo ndwara zankanza kuzigurisha udufaranga duke mu by'ukuri nsubira kuri zeru ndakena nsubira muri rya torero none ryo nayoborwamo ry'abapasiteri banjye rya niryo umukozi w'imana nari nayoretse icyo gihe ntabwo akora umurimana ntabwo ibyacumugira gute numva ko bihagije ariko maze koroherwa niko abantu bajya bagenza sinemeye kwinjira mu muhamagaro nadohorewe gatoya sinemeye kwinjira mu muhamagaro
none icyo gihe ncuruza za nk'eshatu maze kuzicuruza utufaranga turongera turiyongera ndongera ndacuruza ndacuruza zongera zigera mu nka zigeza ku 18 ariko none ntoro na rya jambo ya nk'umuntu ivuga ngo n'ubundi niba mukutabyemeza ngo uhure n'ikibazo nk'icyo wahuye nacyo mbere ngenda za nka ndakomeza ndazicuruza navuga ngo ni 90 ngira ngo na gatanu icyo gihe noneho nibwo anavuga ngo ubucuruzi bwanjye namanda bukomeza ibwo naje mu gihugu cy'u Rwanda ngeze mu gihugu cy'u Rwanda ndavuga ngo rero Imana iki gihugu cya Tanzania sinzi gukorera muri kugeza mu gihugu cy'u Rwanda nzagukorera mpageze nabwo sinabyemeye icyo gihe sinabyemeye natangiye mu bucuruzi nacuruje na bwego bucururiza nacuruza inka zivana Nyagatare nanone kazitwara Nyabugogo nanone mbifatanyije no gucuruza caguha mbona amafaranga menshi ngira icyo kintu cyo twumuhamagara gikomeza nanone nkumva mutima n'ibyo ngo ariko ibyo yavuganye n'Imana ibyo yavuganye n'Imana ndakomeza nanone ngira mu itorero rimwe ryo gitwa Vivante cyangwa gukora mu Imana barambwira bati rero byo gukora mu Imana hanga hato tubihagaritse reka tubanze dukomeze ahandi matorero ikindi gihe nibwo tuzagubwira ngo ukora ukwinjira mu murimo utangiye kuwukora yego noneho ndavuga n'Imana ishimwe nsa nk'aho ndahorewe ndavuga nti gukomeza ubucuruzi none wabona yuko atari yewe sinjye none urakoze Imana ngo ko mbanoroheje noneho nzagukorera icyo gihe nibwo naje gufata udufaranga ariko umuhamagaro w'inyinshi mutima wanjye natanga ibya cumi natanga amaturo nafashaga abakozi b'Imana ndagenda icyo gihe noneho ndi muka njya nkwitwa Kibungo Kibungo ho narindi rero nari mfite amafaranga nyishyira kuri konti maze kuyashyira kuri konti ndangije mfunguraho studio mfunguraho studio ubwo njye kuvuga rero kuva none nemeye kwinjira mu muhamagaro mfungura studio maze gufungura studio ndakora Kibungo abantu baranzi benshi cyane studio ndafotografi bakameraman kuko nangaga ikintu cyitwa ubucuruzi mbwo n'ubucuruzi buzamfata cyane kandi numva gashaka gukorera Imana kandi bimasha ashaka ijuru ndashaka gakiza kandi nkabona mu kintu kitwa ubucuruzi habe n'ibintu bitari byiza nkavuga nibyo byose biriya bintu bizamvangira kuko nshaka ijuru ndashaka kuba umukozi w'Imana reka njye mu bijyanye no gukorera Imana noneho icyo gihe nibwo nafunguye studio rero gufotora ndafotora mbona amafaranga menshi mu gihugu cyose nabonaga amafaranga menshi buri kwezi ntabwo najyaga hasi y'ibihumbi ijana cyangwa ijana na makumyabiri mirongo icyenda na gatandatu yego ndakora amafaranga menshi yego ntabwo byari byoroshye rero kugira ngo mvuge ngo mbije mu muhamagaro gukorera Imana noneho icyo gihe nzakubiganiza n'umushumba wanjye nza kumubwira ko nshaka kwinjira mu murimo w'Imana nshaka gukora umurimo w'Imana ndavuga rero nije mu byo gufotora n'ibyinga ariko n'ubundi nshaka gukorera Imana arambwira ati noneho icyo gihe nari Vivante noneho kuko bari bahagaritse no gufungura umurimo w'Imana ubwo nagiye muri Assemblée de Dieu njya muri Assemblée de Dieu nkorana nabo kuko icyo gihe bafashaga batangiye umurimo w'Imana bakagushyigikira nta kintu bagukoreraga bakuguriraga pariseri bakaguha n'amabati ibindi ukirwariza noneho mbwira madamu wanjye rero ndabwira rero ndashaka ko twinjira mu murimo w'Imana muri murimo w'Imana tujya kwinjiramo ntibizoroha birakomeye kubera ko navuganye n'Imana n'ubundi kuyikorera kuko ibyo nahuye nabyo birakomeye ejo ndamuka ntabyinjiza muza ahura n'ibibazo ngiye kwinjira mu murimo w'Imana yo kuwukora niko gatoya nkuba reka nsubira inyuma nkuravugana na madamu ego ndi muri uwo mafaranga murama icyenda ngira ngo na karindwi icyenda na gatandatu ahongaho ibihumbi ijana muntu wabyinjizaga cyangwa ijana mirongo itanu babaga ari abantu bakeya cyane ntabwo byari byoroshye kuvuga ngo mbere cyo gukora umurimo w'Imana none icyo gihe nanzara yo kwinjiramo noneho ikibazo nahuye nacyo ni ikihe cyanyemeje gituma noneho nemeza gufata icyemezo cyo kuba umushumba cyo kuba umupasiteri icyo gihe noneho nafashe najyaga ngiye mu kazi ndi mu nzira icyo gihe noneho nariho nyutswe ndi kuri moto ndagenda ngeze mu nzira noneho nkora akisida noneho iyo akisida nari ntatswe na moto ica uwo twari turi kumwe avunika ukuguru ngenge yashoke mu mugongo ndangije mara icyumweru ndi mu bitaro aho nari ndimo mu bitaro nivugire ngira ngo mbese ko wanze kunkorera niba mukuta nkore ko nzakumaraho ibintu cyangwa se ukanapfa ndavuga rero Imana aho kugira ngo nzapfe cyangwa ibintu bishire ndemera kwinjira mu muhamagaro ndemera kujya kugukorera icyo gihe nibwo nagiye mbiganizaho umushumba wanjye nyuma y'aho ngaho mbiganizaho madamu wanjye ndavuga rero madamu twajyaga tubona amafaranga ukambara neza ukarya neza njye kwemera kwinjira mu murimo w'Imana kuko ninabikora nzagira ingaruka none icyo gihe nibwo
naje mbyaneze umushumba wanje umutobye asambwe dogye ambira yuko umujyango kiwe nibwo naje gutangira umurimo w'Imana hano kabarondo kugeza uyu munsi niho ndimo gukora kugeza uyu munsi niho ndi mu murimo w'Imana muri ubwo buryo rero icyo gihe ndimo nkinjira muri uwo murimo navuga nyine na madame navuga rero muri murimo w'Imana tujye kwinjiramo kurya kwawe uzajya ugaburirwa n'Imana igitangiza ugihabwa n'Imana kubaho uzajya ufashwa n'Imana n'imbaga ari ikintu cyari kingoye cyane kuko nakijiyemo muramibaza bikomeye muri uyu murimo ariko kubera ko nawe nabivuganye n'Imana ndabikora n'ubu ndi mu murimo w'Imana ndawishimiye ndawunezerewe naje guhuramo n'ibintu bikomeye cyane byaje kuba sharingi kuri jyewe nahuye n'ubukene bukomeye nahuye n'ibibazo bikomeye nahuye n'ingorane zikomeye ariko kubera yuko nimara kumuhamagara kubamo ari wo muhoro wanjye ari wo munezero wanjye ndimo kugeza uyu munsi niyo muhamagara rero ndimo kuwukora mu bwo bukene nagiye mpura nabyo mu bibazo byinshi nagiye mpura nabyo nezezwa nuko nubahiriza inshingano z'Imana aho ijambo ry'Imana numva ngendagundura benshi ko abakiranutsi bagakizwa bakajya mu ijuru nari mfite icyanditse nari nishingikirijeho kivuga ngo byamara icyo umuntu guhabwa iby'isi byose ariko akabura ubugingo buhoro ngo mbese ubugingo ndi buruta ibintu numvaga yuko niyo nabona ibintu niyo nakuba ka etaje niyo naba mfite ibintu byinshi cyane mfite miliyari na miliyari ariko nakoze umurimo w'Imana numvaga byose bibaye imfabusa kugeza uyu munsi numva guhindura umuntu umwe gukizwa agakiranuka ntazarimbuke bimpesheje agaciro cyane kuruta kuba mfite miliyari kuri konte kuruta kuba mfite etaje kuruta kuba mfite ibintu byinshi nibyo abantu bafite muri munsi rero nishimishije ku ijambo ry'Imana nk'uko rivuga muri Mariko ibice 15 ibice 15 uhera ku murongo wa gatatu avuga hagenda hasobanura ku bijyanye no guhindura abantu hagenda havuga hejuru yuko umuntu umwe yakijijwe ngo ari mu ijuru Luka ibice 15 uhera ku murongo wa karindwi yavuga ngo hari ubundi umuntu yakijijwe umwe mu bwami bw'Imana nyamara ku murongo wa cumi niko havuga ngo umuntu yakijijwe ari umwe mu bwami bw'Imana hari ubundi mu ijuru numva rero ikintu kitwa gukizwa k'umuntu ari iby'agaciro kuri jyewe uyu munsi mpagarariye itorero mpagarariye amatorero ni umunezero kuri jyewe nubwo mpura n'ibibazo bingoye nubwo mpura n'ibigeragezo bigenda bitanyohera mu kazi ariko numva gukora umurimo w'Imana ari ishema kuri jyewe ari umunezero kuri jyewe naje guhura n'ibibazo bikomeye cyane muri uyu murimo ndakena ndasonza ndababara hari aho nageze na madamu damu akajya yambara igitenge agikubyemo kabiri kugira ngo acyambare kizamufate mu nda cyabaga ari ikibazo kurya byabaga ari ikibazo hageze ahantu ni ukuri no kugana amafaranga igihumbi kibaye ikibazo ndasonza ndababara numva ngize agahinda ndavuga ngo hajya mbwira Imana Imana bampamagariye kubara bamaye kujya kuba ari uziko n'imfubyi ko ari uziko ntifite umuntu wo kumfasha ko uzi ko ntifite umuntu unza ahamagara nicyo gituma usize muri uyu murimo nageze ahantu nkora umurimo numva ntawishimiye numva ntawukunze hari igihe cy'umuntu ashobora kuba umurimo w'Imana atawishimiye atawukunze akora agononwa nk'uko ijambo ry'Imana avuga ngo ukora agononwa ngo navuye nanjye naje gukora umukuru numva ndabaye numva ntashaka kuvuga gukomera kw'Imana rero muri make natekerezaga hano Imana yankuye natekerezaga n'ibyo yankuye kuko nabaze mvuga ukuntu ari ndo gutozwa kuzakora ibigirwamana kuzaba umugirwa aho narirwaga kwa sogokuru mu ruhame nzongera gutanga igice cya kabiri mvuga ukuntu nari ndo gutozwa gukorera Satani ibyo bigirwamana n'ibindi byose ngize Imana mbonye mbivuyemo ndavuga ngo nza gusa muri cya gihe mbese ngikora biriya bigirwamana nakagiye hehe none ntekereza ko hari abandi bameze nkanjye bakora ibigirwamana ari abasinzi bakora ibintu by'uburetwa bafashwa na Satani nimba mfite ishema cyane kubabwiriza kubigisha kugira ngo bave mu bwami bwa Satani bajye mu bwami bw'Imana mu by'ukuri ntabwo byoroshye gukora umurimo w'Imana hari bimwe bagenda borohera bamwe bitewe n'uko wenda batigize kwinjira mu kintu cyitwa gufata amafaranga ariko kuba warafashe amafaranga akagucika ukaba umukene ukabaho wambara kositimu imwe ukabaho wambara ishati imwe abana bakananirwa kwiga bakwiga amashuri adafashije mu by'ukuri nakuze nifuza kuba umugabo kubera yuko ntabwo narezwe na data nk'uko nahoze mbibabwira numvaga abana nzabyara baziga amashuri meza umva abana nzabyara bazahuye ubuzima bwiza mu by'ukuri abana b'abakozi b'Imana barakomereka barababara cyane hageze igihe abana banjye batifuza kujya mu rusengero
hageze igihe abana banjye batifuza gukora umurimo w'Imana, hageze igihe umwana wanjye w'imfura avuga ati twasubiye hahandi kimwe ngo twakoreraga kuko abanaga amafaranga menshi, yaryaga neza, yambaraga neza umwana wanjye w'imfura, ku buryo byaje kugeza aho ngaho agira n'igikomere aranababara, aza kuvanamo n'indwara ikomeye cyane, batura mama z'igihe kirekire, navuga kugeza n'umunsi yamugizeho ingaruka, uyu maze imyaka ibiri ngira ngo isaga ndi muri ubwo buzima, ndwana nabyo navuga buri kwezi, tuba dufite randevu yo kujya kwa muganga, nahuye n'izo ntambara zikomeye ndasenga cyane. Imana yarankoreshaga, nasengeraga abarwayi bagakira, nimba zikabyara, Imana ikankoresha ibitangaza, Imana ikagenda abo nsenge, abo mbanye nayo Imana ikagenda ibazamura, ariko genda nkajya nasubira hasi cyane. Ubwo buzima cyari igipimo cy'Imana, Imana yagenda igipima, ni ubwo buryo. Rero icyo gihe umwana wanjye w'imfura yavuze ko yaje kubigiramo ikibazo gikomeye, kugeza n'uyu munsi byamereye kugira ngo nka Pawulo aho nasengaga mvuga ngo Imana wankize icyo gishakwe, ariko icyo Imana itagushyikiza icyo gishakwe, yewe nushaka kugira neza ntabikore kubera ko ari ishuri ry'Imana. Icyo gihe rero icyo gishakwe nari mfite nifuza kugira ngo kimveho, nkatekereza abantu nasengeye abadayimoni bakavamo, nsengera abantu bakabyara, nkasengera abantu bakabona promosiyo, nkasengera abantu bakagubwa neza, ariko njyewe nkarushaho kugenda nsubira inyuma ry'ishuri ry'Imana. Imana ishaka kugira ngo ihureho twa bya bintu byose noneho ntangirane na zero. Muri ubwo buryo ndibuka igihe cy'insengera umusaza umwe, Imana imugira neza, Imana yamuhora, Imana yamukiza, noneho nabona umwana wanjye agakira nkavuga kuki umwana wanjye atarimo gukira, ariko ndashima Imana ko arimo kugenda amuhora uyu munsi, arimo aragenda asubira mu buzima bwiza, kubera yuko navuze ko umwana wanjye wageze ahantu ubuzima bukomera cyane, aho yifuza ko twasubira muri bwa buzima bwo twabagamo kibungo kubera ingaruka z'umuhamagaro wanjye. Mu by'ukuri abana banjye bagiye bagira ingaruka nyinshi, ariko ndashima Imana ko arimo kugenda amuhora uyu munsi. Mu by'ukuri muri mwarimu w'Imana muri uyu muhamagaro nahuye n'ibintu bishya byinshi, nahuye n'ibibazo byinshi ku buryo byajya bigora imitima yanjye, ariko navuga ngo uyu munsi ndashima Imana. Hageze ahantu numva no kuvuga nk'ibishaka, numva ntanga impamvu zitandukanye, nagendagamo na invitation card hirya no hino hanze y'iki gihugu no muri iki gihugu, ariko kubera ibikomere by'ubuzima nahuranaga nabyo ngo Mana kuki uhamagara abantu warangiza ukabakenesha, kuki uhamagara abantu bakababara, kuki uhamagara abantu kuko nitegeza kuki nari umukene, kuki nabaho nabi, navuga ngo nabasengeraga bagatera imbere bakagenda bagubwa neza, mateka arahari, ariko ngiye nkajya nasubira inyuma, subira inyuma. Cyari gishakwe rero cy'Imana, Imana yarenshyize kujya mu nyigishirize, ariko ndashima Imana ko uyu munsi noneho ndimo kushaka kuva kuvugira Imana. Hageze igihe nk'uko nahoze ndababwira, haba hanze y'iki gihugu, haba muri iki gihugu, ntabwo nifuzaga kujya mu ivugabutumwa, kubera yuko impamvu ntashaka kujyayo, naravuga ngo Mana nzagenda njye kubwiriza ubutumwa mfite umwambaro umwe, nzajya njya kubwiriza ubutumwa nambaye inkweto icitse, nzajya njya kubwiriza ubutumwa ngaragara nabi, ariko ndashima Imana yuko yanyemeje uyu munsi uko byamera kose, haba mu bukene, haba mu bukire, ndashaka kuvugira Imana, ndashaka kuvuga gukomera kw'Imana, ndashaka kuvuga ubwiza bw'Imana. Haba higiye ndetse nari nafashe shatse resepas nshaka gusohoka hanze y'igihugu kugira ngo nzabwiriza ubutumwa bwiza, nabwo ndabibika, ariko ndashima Imana yuko igihe ngezemo noneho haba ubukene, haba ikibazo, ntacyo bimbwiye, ndumva niteguye kuvuga ubutumwa bwiza ku isi yose, niteguye kuvuga ubutumwa ahantu hose, niteguye kuvugira Yesu, niteguye ko abantu benshi bahinduka biciye mu buhamya bwanjye, ndetse na n'ikimana agishyize ku mutima wanjye, kuko Imana agenda agishyira amagambo yo guhumuriza, gukomeza abantu n'ibindi byinshi Imana agishyira mu mutima wanjye. Rero Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Igice kindi cya kabiri nanone nzavuga ukuntu nabije gutozwa gukora abadayimoni undi mwana mutoya, aho nabanaga na sogokuru aragura araguza akora ibikorwa bye bitandukanye, no gutozwa muri ubwo buryo. Ni muri ubwo buryo rero ndavuga ngo igice kimwe cya kabiri cyo nzavuga ukuntu narabaswe n'ibyo bintu, ariko uyu munsi nkaba narabatutse nzi ko ndi umwana w'Imana. Ndahose ntangira navuze ngo harya jambo nahoze mvuga ngo byamara iki umuntu gutunga iby'isi byose yarangiza akabura ubugingo buhoraho.
umvaga ibintu nabitura ariko niba n'indi umuntu yo kumukiranutse umva zabatakaje ikintu kinshi kubera iki umuntu umwe n'igiciro yego kuko umuntu umwe niba yakoraga ibintu bibi ariko akaba ahindutse akaba agiye gukora ibintu byiza biheshejwe n'uko namwigishije agahinduka nzumva ko icyo gihe niyo azasigara kuri yisi ko nzabasize ikintu kinini kuta ko nasiga etaje kurusa ko nasiga amafaranga kuri konte atagira umumaro kazaribwa n'abandi wenda batarana yakoreye ariko nkumva ko uwo muntu wari w'agaciro nzabampimiye kumukiranwe ikindi nanone nkoze mvuga ubugingo buhoraho mbuha agaciro kuruta kuba ntunze benzi kurusha kuba ntunze etaje n'ibindi byose rero imana yo mu ijuru ibahe umugisha ndanezerewe yuko mbonye umwanya wo gutanga ubuhamya bwanjye kuvuga hejuru y'umuhamagaro ukuntu nagomba y'imana ukuntu nirwaniriye mvuga ngo ndashaka kuzaba umugabo ariko kuko imana yashaka kumva icyo ndi cy'uyu munsi nuko ndanezerewe yuko ndi umukozi w'imana kandi mpagarariye umukumbi munini nifuza yuko bazajya mu ijuru ikijyanye n'ubukene ikijyanye n'ibindi ndumva noneho kitakifuza bitaho ubutware kuko abajyageze ubutware numva ntashaka kuvuga kubera iki kubera ubwo bubate kubera ukuntu natekereza ko nataye agaciro numva nagenda ndebera mu by'ukuri ndavuga kugeza n'uyu munsi biracyankomeye ntabwo byoroheje urusengero rwo nyobora ni birometero nka bitatu kuva aho ndi ngenzi ibiyenge kuko n'ijana kuri ibanga ryagabiriwe kugeza iminsi ntabwo byoroshye ibirometero kugenda ku rusengero no kugaruka n'ibirometero bitandatu akazi uko ndimo ni akazi katari keza numva ntifite umunezero wo kuvugira imana avuga se umuntu w'icyubahiro uvugijwe amateka ukuntu banze basajye mu kazu k'amabati 30 mfite ubuzima bumeze gutya mu by'ukuri ngira ngo yewe kamara TV arabizariye icyo gize kunsaba kuvuga ndavuga ntabwo nshaka kuvuga kubera ibintu bibi ndabaza mvuga situasiyo nari ndimo hanyuma umwana wanjye wagize ingaruka kubera ikijyanye n'umuhamagaro kubera ikibazo yahuye nabyo yaje kugira depression kubera icyo kibazo atiyakiriye n'ibindi kumva ntashaka kuvuga ibyo bibazo by'ubukene byagize ingaruka kuri iyo cyane cyane kuba ata equilibre amara yagiye rw'inkwavu avuzwa rw'inkwavu ava rw'inkwavu tujya imbera turajya turagaruka none kugeza igihe navuga ngo maze nk'imyaka ibiri yose baganga bareba bagasanga nta kibazo afite